I could get a mahir. We must congenda Mura now. Yes! Isn't what it's money to shaka? Yes! I couldn't have none of us to go and do now one half go. I am as in by one. Jesus is not. Bana for the chan. Yes! Gender and shachisha. In Hamazazi as I gem Yamasagasha Kuzimara. I got him my younger. Manyanga in your Uganda Bajira Manyanga. Ariko abakozi b'Imana nkanje banywa amazi. Are you sure, Emmanuel? Niyo mpamvu nywa amazi nkashima Imana kandi nkashisha numva. Ubwo ubunamenye Manyanga ibyo ari byo ntacyo ubwo ugomba. Ndabwiriza umunsi ukira. Ntabwo nkwiye kuryama. Ntako nanjye sindyama. Ntukaryame. Haranditse ngo umurimo werekeje aho mubo kukora n'umwete. Jesus is Lord. Undi muri kukambwira ngo wime inkota y'amaraso. Uwo avumwe. Are you sure, Emmanuel? Chate kuva nguzi gukora neza ntabikore bimugira gute bimubera icyaha ntukabane nza nicyunzwe hari ibyo mba mparanira rega pastor ndakunda nange bibiliya narayisomye ntukaje ubone umuntu agenda gutya ari mu kandi kazi biratwara zisoma urakayisoma Yesu oya uruhare umaze kumera nk'uwambi ngobe n'ibintu bigaragara Yesu urumva wagira ngo sigaba mu mareza benzi ariko ntaga ari ibintu byatari ntago none njye ngibyo wabyirata uru nuruhere nagize mu murimo w'Imana Jesus ariko batabizi ngo numwambi w'ingobe ahubwo wagira ngo sigaba mu ushaka kuwita umwambi w'ingore eh oya wagira ngo sigaba mu mareza benzi urabona haje mu kantu pastor apotre manase Oya kashizemo pasta nta kibazo. Uravaho ukajya he? Aho nje sara kureba. Aho nje harakura pasta? Ese kuvuga nabi. Kutogota nk'imashini ndo dibikarito. Yesu! Cyangwa nk'inkono y'ibishyira. Atangiye kunuka kandi pasta. Ndakuzi wowe ndakuzi nje numva uri kwasamanga muri karito. Kasamira ubusa. Maza nk'igisobane kipfunduye. Jesus is Lord. Akiriza kugura amazi. Kobwa bi minsi rero nabo meze nk'ihene z'izuba. Yesu. Urumva buryo subisa. Bashuha busafuria. Urumva buryo subisa. Bagaca mu kabu pasi. Uya bikumuriro bubatiri. Yesu. Atinda guhora nk'ikibindi. Ariko ni yamenetse ameneka bubindi. Umagaritse ngo ntuke. Ngaye hagarike. Jesus is Lord. Urumva buryo asubizamo. Ihagarika ni muri rasa ko guhagarika. Kinyabupfura ni. Ubwo nakubwira ngo nkutume wabyanga uti ngomba kwituma. Yabupfura kiragerwa kumashye. Arandebera mu mene by'amacupa. Yesu! Ubwo nje ni kubwirizo nabuze kindi nakora. Uri kubwiriza? Uri kumbwiriza? Ngaho ibwiriza. Yesu! Ngaragata. None yakubwiriza gakora iki? Uravaho ukajya indi kumwe n'uyu mugabo ushinzwe umutekano. Aho mva ntago hakureba. Yesu! Ariko wabi nta bakuru babayo. Niki cyakumaza ubwo? Menyerewe bwo. Wese wewe kuri mukuru bikumara iki? Ntusazi ubusa. Nge ndi igihanzo. Jesus is Lord. Nshaje nk'igisobane gisaza gisosoka. Yesu. Umukobwa ukinyaho profesa. Urampangaye. Ntabwo amubwiriza ngo yumve. Urabona twese atadusuzugwe se. Nawe ntago natinya imyenda wambaye. Niba utazi kwiyubaha. Ntabwo njye wakuba. Nasoni. Kuba ari umwiza utadusuhuje nibwo bari wibwe. Kuba unyuza n'udusuhuje. Kazi be bwose. Yesu. Gapfa utambyina wagisambuye kabyinisha kabuno mwirimbi. Uri karazi. Ukabona nyogokuru wawe yambaye ubusa wanturiwe. Mba ngututse nuko nakijwe wanjye gerawe. Kobwa bi iminsi nibibazo bikomeye cyane. Nibyo mba nkubwira rero turaruhira ubusa. Turabwiriza ntibumva. None se buriya mama we yarabyaye cyangwa aherekeje abandi. Yesu! Yego ateye neza ko ntaga kwe kubyitwaza. Jesus! Ari amateko yirata ni Imana yashishimura. Yesu! Nkuko babagura uko bakamenya nk'amaruko ye uruhu urugasigara rwambaye ubusa. Wagira ngo babye umwana agasuzugwa gasigara mu nda. Imana yayatengagura ikayatemesha. Pastor ndakwiyamye. Kiyamisaze wantu rumbutsi. Ariko ngira ngo babyaye agasuzugura umwana asigara mu nda sha. Yesu! Ubwo ibyo usuzuguye ntibihagije ntiwakwikomereza.
Karaskurufaya wanturi. Amwumvisha. Abakwiyenzaho. Burazi ngo warambura ikiganza cyo kamukubita. Okay, uze na banje gutumwanya wishye. Urubanguriya na niba ntamuhanye ni minsi ntizamubabarira. Kuba namukubise iminsi zamwikubitira. Uko se ko nabagiye umwitegereza cyane uriya mwana arahande muziranye. Wandaya. Urandamuzi. Nzi kigena amubwiraga nabe washaka kugenda unkwama. Gutwa nuko mba mbona urimo gushaka kugira ngo uvugire ku mandu urumukozi w'Imana byose ukwiteza abantu se barimo kugucyaha nyine kugira ngo abantu batazi kubona biteranya n'utwana. Ibihishwe bizashyirwa hagaragara ku munsi w'urubanza. Ibihishwe none se we niba ufite ibi ariko nge nta bihishwe. Ariko iriya ntama nzayibwiriza amaherezo izahinduka. Are you sure Emmanuel? Nidahinduka. Haranditse ngo nubona umudugudu ugiye gushya ntuburire. Amaraso yawe azakujya ku mutwe. Umba pasta nari mfite ibyo ngiyemo rero. Ugize neza nange ntago nyikomeje niha ngiye gusubira gutya. Ubwo no kuvuga ngo tugiye kwerekeza hamwe se. Tugiye kwerekeza hamwe kongendaza kunyura hano. Uhinduye icyerekezo? Wakomeje aho ugiye nange ko nikomereje muri gahunda. Ntago nagihindura ntago na we nibwo ndagihindura. Ndagihindura. Pasta nawe nta gahunda ugira ngo. Reka tujyane ahubwo. Tujyane? Ngiye nawe. Cyangwa ugiye ndaza kuza kwindi se dufite gahunda imwe nta kibazo buri aho ngaho ngenge ibyo ngiye mu mbere wewe ngereka ngende wowe uraza kuza kuzira igisha wese ni ngombwa ngo nkurikire hari gahunda dufitanye yindi se Ngiwe rikingenza hano nje kugusaba imbabazi na gututse. Yesu! Uragenzwe n'icyo guhana. Nasoni. Ngendagenzwe n'iki se uguramba uragenzwe ndi mu kazi. Nicyo utabona se. Nange ko ndi mu kazi nje kumusaba imbabazi no kumusenga. Ese nambaye imyenda hanga uri mu kazi hanga mu bihuru nitwe kugenda mu bihuru no mu mashya. Ukomeye uratashye. Uje kongera kunuka ngo ndakabona ngo nyoga kuri ngo yambaye. Oya ngewe. Mbogira umukobwa wiri. Mubwire. Uragiye sigira mbitekereza aho ndabonye ndi kuri. Nguki. Iki. Ngende nturo. Atori ndamuziko wa nturi. Nagume ko ngusaba imbabazi ngo bihwaniremo. Nagume ngusaba imbabazi. Gati amazi. Muri kumena na amazi nyine mugiye kunyuhagira kunyuhira. Ariko uyu mukobwa njye mbona navuze ko nta mucugira. Uyu mukobwa muravuze ko nta mucagira. Niba rero umutoza wagira ngo urise. Na Bahano. Jesus is Lord. Urabona yama urimo kunyoza. Akase burete gatunga. Urimo rafata iki? Urimo rafata iki? Urimo kunyoza. Nago hati nkone umubuno nka yatosa. Yemba ndi mu kazi, nangu murimo murampatanya n'akazi. Nako kubita demoni akagushiramo. Are you sure Emmanuel? Nje upase na burambika sana nka kumwe kwangegeraho. Basanze bagukubite ako nima kugushiremo. Uri kumva? Washinyikirane. Umuntu ni arimbagura. Ugize imana hari ufunga umutekano. Wese kwagira ngo remye muri komedi. Nge na gukubita amabuno nka y'umuntu. Asonda abakristo wigisha naba. Bakumva bakafashe. Barumva se komeze nka. Bawe yigisha se kandi yakwigisha. Tamatima bwo gena umushogoro gaya umunyu. Ano wese pastor. Kumva ne n'ibishimo byarwajegera. Yesu. Kera ni bere mu kazi murari ariko muri. Ntako nanyinje kumubwiriza. Ubanza kuriza. Waje kumbwiriza. Ingese simiriza mu miso. Aho nge ntuke. Nge nta icyo tuzongera gukora. Ndakabona nyago kuri yambaye. Nta muhimbiri natuka. Uyu mukobwa nakubwiye ko ntacyagira. Nta kinyabupfura. Ariko se umuco nico gusa ni wakomeza kwigendera muri gahunda zawe. Ngaho ugende. First nawe wakomeza kujya muri gahunda zawe umukandi cy'akazi kanje. Yes!
ngendanye nawe umbere kumbwire nzapfa ndi turumbutse aha undaturumbutse wewe rekeje umva kaho ya mwese muhagaze turaturumbutse Yesu turaturumbutse baguretse muri kumita ngaho kubita nihore turaturumbutse urumva ukomeye kuburyo ntano abakubira ngiye amvunyutugo amurebye wamurebye reka mukurikire ngende mwihane oya mwihore nayo namukurikira amasengesho ndekora ngiye guhana umuntu Jesus is Lord nakumenyesha ufisa na urindaye yeah! Hasore wo mu muteka ntungiye gutashye ntanasegayo raho akosha ntabwo ubikora mari